mwafashwe ryari kugera ku rwego musambana mukayobora insengero, mwafashwe ryari kugera ku rwego muhuguza abapfakazi mukaziyobora, mwafashwe ryari kugera ku rwego mugambana mukagambanirana hagati yanyu kandi mwitwa ngo muri abashumba, mwafashwe ryari? Nyagasani we, uzi ko hari amakoro atagiterwa. Mperutse kubaza abantu ni mumbwira itorero uherutse kujyamo bakabwiriza kuri yona. Nimubwira itorero uherutse kujyamo ukumva baravuga ngo reka dusome muri Mika. Bose ni muri Imana izabatabara. Receive and receive. Receive the anointing. Receive the power. Receive. Receive. Okay. Aha, ni receive. Receive. Ibarwaje ibarwaye si kumoja muta hadata iba receive hakira umuntu wabanje gukaraba ibiganza muri mwafashwe ryari? Ubutinganyi buraninda urabizi neza kudashyitse ariko wakicara ngo receive. Receive what? What are you receiving for real? Hari ukuntu itorero ari ahantu wagera gukaruhuka, hari ukuntu itorero ari ahantu wagera gukumva akayaga k'Imana, hari ukuntu itorero ari ahantu wagera umupfakazi yahagera akaruhuka, hari ukuntu impfubyi yageraga mu rusengero ikarira amarira y'ibyishimo ikavuga ngo nabuze ababyeyi ariko mponya ababyeyi mu rusengero, hari ukuntu wabuze epfo na ruguru yageraga mu rusengero akumva, hari ukuntu ahawe kumva ageze ahantu hatandukanye n'indaya zavaga hanze zaza mu rusengero zikumva zigeze ahantu hatandukanye, n'abajura bavaga hanze bagera mu rusengero bakavuga ngo ni ukuri Yesu turamwumvishije. Yesu, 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 numvishije mawe kubabaza ngo mwafashwe ryari? Ni gute umucuranzi acuranga ariko yananyweye mwaje gufatwa ryari? Mwami Yesu, Mwami Yesu, mu minsi yashize wageraga mu nzu y'Imana ukumva hari igitinyiro, wageraga ahantu abantu bari gusenga ukumva hari igitinyiro, ni ukuri umuntu agatsuka umutwe akumva mbese arashaka kumva ko hatandukanye, ariko naratangaye ufite tatuwaje arazishyira ku karubanda akaza mu nzu y'Imana nta yidegembya, mbese akaza araritse agatuza yakareza avuga ati ngiye mu rusengero, reka mbabwire mu rusengero ntago ariho baterurira ibyuma, mwambare mwikwize mu rusengero ntago ariho baterurira ibyuma, nta paka ziza kuratwa mu rusengero ziradufasha iki mu rusengero mu by'ukuri? Uretse kuza kuyobya intore no kuza kugusha bamwe mu alasti foreza, ntabwo mu rusengero ariho wambarira mini n'ushaka untera amabuye ubyangu byemere twe twabaye hanze, Imana ituvana yo duhurudutse tuza twiruka tuza mu nzu y'Imana duhunze isi, ni ukuri ntabwo reka mbabwire iki kintu, niba umuntu w'umugabo yiviriye hanze avuga ati indaya zaranzengereje njyewe ndagiye ngiye gukizwa, yagera no mu rusengero agasanga harimo abantu bameze nk'abamansuzi, agasanga harimo umuntu udashobora guta ikintu wasinga gitoragure bitewe n'umwambaro yambaye, mwafashwe ryari? Shetiko tayazi n'imandodeta kandi ibintu mwigira ngo ariko ije kubarana na Imana ije kubarana n'abantu, ibyo mwigira biraje bisobanuka Imana ije sinje kubwiriza ku myenda, ariko natangiye nkubaza ngo ese utubashye Imana ntabwo nawe wakiyubaha? So kugenda umukora bimenyekane kuri kubukorera ku muhanda bimenyekane, ariko wiza gutaba mu nzu y'Imana cyakoze mpagurutse nabi nanjye ndabizi, mpagurutse nabi nanjye ndabizi, ndabizi ko nzakundwa na bakeya ariko mpagurutse nabi, ariko Imana ibwiri mu ruhande rwanjye ntari ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Umuntu agira ati agafunga ibere akarifungira mu gituza yajya gutura kunama gake ukabona ibere rigeze mu muhogo, mu izina rya Yesu mwafashwe ryari? Ko mwatangije iby'umwuka none mukaba musohoje iby'umubiri, mwafashwe ryari? Mwafashwe ryari? Ni gute umuntu yinjira mu rusengero agakoragira abantu b'Imana amarozi, mwafashwe ryari? Mana we, dusigaye tujya kubwiriza tukanga no kunywa amazi yo mu nsengero zanyu kubera ko tutabizeye, mwafashwe ryari? Imana y'amahoro iri hano ibarwaje, ibarwaye. Ako gahenge Imana ibahaye ni ukubarwaza ariko irabarwaye. Njyewe nje nabi ndabizi ko nje nabi nzanye ibintu bisharira rwose kuko nanjye nta fiya ririmo, nanjye mbivuga numva rwose numva nanjye biremereye. Imana ibarwaje ariko ibarwaye, ifite ahantu izakora akanyaro gashire, ifite umutsi izakora. Urankurikiye? Yego, Imana yarakoze yaguhaye ibya mirenge pe, ariko byubahemo Imana kuko Imana ako ni akantu ko kukurwaza, ariko ku rundi ruhande irakurwaje, irakurwaye. Ntabwo Imana yigeze iguha amafaranga kugira ngo uzakande abepfo n'epfiri, yareka reka, ntiyigeze ikubwira ngo muhaye umugisha kugira ngo ukunde ujye ubona ukurongora abo mu majyepfo n'abo mu majyaruguru n'abo mu burasirazuba n'iburengerazuba, iguhaye umugisha kugira ngo impfubyi ziruhuke abapfakazi bagubwe neza. Ntabwo Imana ibahaye otorite n'ububasha n'uburyo bwo kugira ngo mutunge insengero? Ntabwo arindiriza amabandi n'abasambanyi n'abajura, ntabwo izo nsengero ararindiriza. Ibarwaje, ibarwaje. Yesu we, ibarwaje, ibarwaje. Ndababwiza ukuri, mwandeba mukanseka nk'uko
byatinze kubona bibasohoye maso kandi batarabyumvaga kuva ryari umushumba we nagutereta akakurongora uzihana kurindi mwafashwe ryari sheti kutaya zinimando deta mwafashwe ryari ubundi kera ko twagendaga tubirukankira tubasanga tubabwira tuti turapfuye mu dusengere none nabo ko bijanditsemo biraza kuza kugenda gute ese umuhanuzi nagusambanya uzihana kurindi henestance Murenge muririmbana ni muryamana uzihana kurinde ni gute uri umushumba ugakanda kwibera ry'ubushumbye mwafashwe ryari ibaze shera wae foye gai mwafashwe ryari ni gute umuntu akuzanira ibyifuzo Yesu we ukamuheheta kandi yaje kugana ashaka umuntu yaruhukiraho basi duha ubwo bushobozi bwo kugira ngo dutegeke imfuzi ive ku buzima bw'abantu amen abandi bafite imizimu y'abagwaga sirirwe birukanza kugira ngo nabo bagwe kugasi dufite ubushobozi muri twe harimo ububasha bwo gutegeka ubwo bwoko bw'imizimu bukigirayo ishobora kuba ubyumvuka vuga ati birani furi z'abarokore ni furi ntaribi niba nawe ngo icupa ukajya furi natwe dufite izindi furi mwabaye mute mujya muvuga ibyanyu natwe tuzatumenya ibyacu he niba witamo ibintu by'amacupa nyine ukagenda ukajya ibirere natwe dufite ahantu tugenda tugakinga tukumva furiza umwuka wera tukumva ikintu imana ivugana natwe ubundi mujajinga ibyacu ko mutabiza ubundi mwabaye mute cyacu mubivugaho mutabiza ubundi bite byanyu ntabwo yesu yigize abantu ibyo kurya by'abana ntabwo bigaburirwa imbwa yego hari ubwami bw'imana bumenwa n'abana b'imana ubwami bw'imana bumenwa n'abana b'ubwami ntabwo bumenwa na marine na mayibabo zose zo hanze niyo mpamvu irondo ryivanze n'ibisambo reka nzembabaze igihe mwafatiwe Steve Foregray ubundi mwakubaza imana mwabaye mute mumeze gute muteye mute ubundi muri abahe mwafashwe ryari ubundi nje kubaza abantu ngo bafashwe ryari mwafashwe ryari ni gute mufata imana mukayica amazi mwafashwe ryari imana si so wanyu imana si sokuru etayazi ni mambo de tay barapfuye turabashingura abandi mba zabo ziribagirana ariko iyi imana y'amahoro ihoraho imana ntago ari kadafisi si kanaka imana si ruganzi imana si mutwara sibo imana si mudugudu imana si mutekano haleluya imana iri hejuru buri kintu cyose imana ntago ari rukarakara nta nubwo ari ruriba iyi imana iteye ubwo imana y'amahoro yego sinakumenya gusa ahubwo nakwejeje positive elema ruvuga ngo hari abantu mubona hano hanze bari mu mayoga ariko imana yamenye kera yamaze no kweza irabaza wowe ukaba uri aho ngaho uri guca imanza kandi imana iri kumurebera mu kwera kuko yamutoranije kera isi itararemwa yanzura ko azaca mu bihe bikomeye ariko mu gihe runaka mukazamubona hariya kuri seti sema arimo akorera imana sema ibwire rero ngo nakumenye narakurema tekereza imana imenye umuntu amagufa atarabumba ni ryari mwafashwe ku buryo ujya gucuruza unaraguza ukajya no gushaka imiti yo kugira ngo ubucuruzi bugende neza mwafashwe ryari kandi ugashaka no kuza kumva icyo imana ivuze njye ariko buriya iyo baje ndabirukankana ndakubwiza ukuri ko imana nkorera si ndi umupfumu njyewe nemerewe mu bushobozi imana impaye kuza ngo nkusengere nakurondoreho cyangwa nakwatuza toka satani nabona nta nzira z'igisiyoni ziri mu mutima wawe nakugana imfasha genda uraguze nusoza kuraguza uzaza usenga amahoro y'imana abane namwe mwese abakurikiye Humure TV ubwiza bw'imana bukomeze bubane namwe amahoro y'imana aganze mu mitima yanyu imana ibishimisha ibyishimo biruta iminsi mwababariyemo imana yongere ibagarurire ibashumbushe iby'inzige zariye mwongere mwumve ihumure riruta igihe mwigeze guhumurizwa n'umukunzi wanyu Bobo mbere yuko dutangira manje gusuhuza abantu bose mudukurikiye ku isi yose ntahiriwe marondora ndabibutsa ko saa sita z'ijoro dufite isengesho rishima imana ku munsi tuvuyemo ndetse tunayiragiza uwo twinjiyemo ikindi dufite niba turiye mu gitondo kugira ngo umunsi wacu wirirwe umeze neza mwe muzi neza yuko burya icyo ubyukiyeho niyo mudu wirirwamo cyangwa niyo marangamutima wirirwana zindukana natwe usengana natwe ariko hari ibindi turi hari ikindi gikorwa turi gutegura cyiza cyane yuko harimo harategurwa indirimbo turimo turazegeranya kuko guhera saa sita z'ijoro mbese ngesho rya saa sita rirangira nka saa sita cyangwa saa saba n'igice kugeza saa kumi n'imwe niba turitangiye azajya abo praise and worship cyangwa se kuramya no guhimbaza cyangwa se louange na adoration rero mwe mwitegura neza ibyo bihe ntarungu kwihumure indwara zizakira
aboboshye bazabohorwa, ibitangaza bizaba, abatarakiraga bazakira binyuze mu kuramya no guhimbaza Imana. Dore kare na kimana yaduhamagariye, tugire umugisha rero wo kongera kubana na Sandrine, umukobwa wa Yesu, mwana w'Imana, uzuye ubwiza bw'Imana, uzuye ijambo ry'ubwiza bw'Imana ribohora rikiza. Amen. Iyi studio irimo iratembamo umva ubwiza bw'Imana, numva numva nakayangaye, numva natokombeye, numva ntazikomerewe, numva ndi kwaka. Reka tubanze dusengero twiragize Imana. Mana data wa twese urukwizerwa, tubanze kugaruka imbere yawe, tugiye kuvuga imirimo yawe, tugiye kuvuga wadukuye, mbabazi zawe zitubeho. Mwana wawe Sandrine ubane nawe, akubere itiyo wowe unyuzemo ibyawe ushaka, kubera igikoresho ko yemeye kugukorera, akubera umuyoboro, akubera akanwa wirangururire, aba ari uvugira muri we, nawe ntaba ari we, imbaraga zo kwishyira hejuru uzikubitisha hasi, imbaraga z'umwuka wera wawe ahubwo haganze hategeke wowe gusa muri we. Kandi imbaraga ntizibe mu byavuga, ahubwo umwuka w'Imana uherekeza ibyavuga, bibashe komora, gukiza, kubohora abadukurikiye bakiri umure. Urakoze mwami, uno mwanya uhabwa icyubahiro ukora bikwiriye mu izina rya Yesu. Amen. Sandrine, uraho? Uraho neza. Uko dutandukanye, ukugarutse ubwiza wabwiyongereye. Imanishe fite ibanga. Ari ndi n'ugusenga. Eh. Gusenga amasengesho atwikira umuntu. Kandi amasengesho azana ubwiza. Yendo baze Mose simuciye mu ijambo. Mose yazamutse ku musozi wa Sinai. Yaragiye asenga Imana, hanyuma mu kumanuka yarasize Abisiraheli hasi mu kibaya. Hanyuma mu kumanuka yarafite ubundi bwiza. Noneho bamureba mu maso, nta nubwo byanakundaga, hari ukuntu yamanutse akayangana bitewe n'ubwiza bw'Imana binyuze mu masengesho ngayongoka. Ranavuye ku musozi tu. Amasengesho tuyabamo. N'ubuzima. Umukristo mwiza ubundi agomba kuba asenga Imana. Wari ukomeye rero. Ndashima Imana. Ngaho banza bibwira abantu basanga kubonye bwa mbere. Murakoze cyane. Nitwa Uwihore Sandrine, ndi umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu, namamaza inkuru nziza y'agakiza k'Imana, ariko kandi ndi umukobwa ndashima Imana. Hanyuma nejejwe cyane bikomeye no kuba kwihumure, nakira nanjye ihumure. Ni mu rugo. Yego. Carutiye kanye uvu n'umuheha. Niyo ngezo nde? Niyo ngezo nde. Ubwo ntabwo njutse. Gusana none arako navuga banumvaga nagiye ahantu aramwa ngo kwisanga si ugusanzaguza ibyo ushaka. Nanjye numvaga nshutse ukuntu ubu mfata imiheha nyivunagure ngo niyisange ngo ariko ijambo kuvuna umuheha ngo yiyongeze undi biba bivuze ngo wisanzure wirekora wumve kuri uri mu rugo. Biranejeje cyane, numva ari iby'icyubahiro cyane. Abantu bakomeje guhemburwa nawe. Hashimwe Imana ihembura abantu, ntabwo ari njye uhembura abantu. Ntabwo ari wowe? Oya. Imana yanyuze muri wowe. Ibyubahirwe, bishimirwe. Barahembuka. Barahembutse, nibahembuke kandi bakire ihumure. Iki ni igihe cyo kwakira ihumure. Sinzi mpamvu numva noneho hari bishyashya. Ihumure mba numva ari ikintu gikomeye. Ikintu umuntu yakira uwo ari we wese uko waba umeze kose, nta muntu udakenera ihumure. Iyo udafite ihumure uhungabanye. Ariko umuntu wakiriye ihumure, ihungabana rimuba kure. Rero nshimira n'umuntu wese wakoze amahitamo meza agakanda ku ihumure. Wabwiye utarakanda. Naho ngaho nari ngiye kujya. Ubaye hute. Ureba ibi bintu, hita ukanda vuba vuba. Nawe uze wakira ihumure ry'Imana, wowe udahungabanye. Ibintu bihungabanyije abantu byinshi, imihanda yuzuye mu izina rya Yesu. Ko numva ntagiye kwaje. Uzi kuhura n'umuntu agiye ku isoko? Ukabona arimo aragenda azunguza umutwe mu nzira. Kubera iki imibare iba yanze kuba? Kubera iki nta humure afite? Afite ihumure, urumva? Afite ihumure.
yahita avuga ati igihumbi cyanjye cyangwa bibiri cyangwa bitanu byanjye ngiye ku isoko kandi ndamanuka onamo ikintu icyo ari cyo cyose Imana yampangiye ariko kubera ko nta mana birimo nta humure rihari ahita yumva nyine bitari buve akubaye huterate umuntu atwara imodoka kose buretse mvuge ku ihumure we nacecetse wabariye ko nta handi hantu nicaye ko nicaye mu ihumure kandi ko nicaye ku ihumure ahubwo nicaye mu ihumure komana ndafashijwe umuntu agenda mu modoka yuzuye ihungabana nta humure afite akajya amanura n'ikirahure cy'imodoka ngo yumve akayaga agashyiramo na climatiser niyo ariko byakanga ukabona n'ubundi yatutubikanye kubera iki nafite ihungabana havuye mu rugo umugore amukubise inkweto ihagaze wenda akubise kata aravuga ati we akwepa nigize sinababwiye ko nishyuje imyanda true story imana ntabwo ijya ifata umuntu njye nishyuza ibishingwe imyaka irindwi ubu uyu ni uwa munani ndimo ni uwa munani kuko bara 2016 yego ose si 2024 ni umunani impamvu uwa munani ntarawushyiramo ni uko tutaragera mu kwezi kwa cyenda uracyayishyuza kuko nibwo natangiye ako kazi yego komani imana irakaranga rero wumva nkubwira isitori nagiye kukubwira umugore n'umugabo baba mu nzu igeretse bafite ibikankari ubwo abantu batumva ikankari nanabiseguramo ujya mwihangana sindi wo muri 77 njye mvuga arangaje ziriko kandi cyiza mesaje igatambuka kuyigo ubuse muri mwese mudukuri cyari umutumva ikankari mujya mutworohera sinzi abantu nigeze kumva muri komantari bari kuvuga ngo uvuga ngo wifata ngo nka gutya nigize nyine nase nifate mu mutwe mwihangane ni ukumeza sinzaba undi muntu ni njyewe aho nkuriye n'aho mvuye binyemera kwifata uko nyine mumbona ikingenzi nubwo ntaye disipurine irimo uko nseka dusetse vuba mwihangane niba bitakunezeza dusetse vuba ntabwo turamenya forumire y'ukuntu baseka cyakora ni ukuri ntihagire umuntu unyandikira cyangwa akamamagara akambwira ati jya useka gutya naribi ariko nyine uko nseka ni uko mwihangane rata nigira kwishyuza imyanda nyine ndi kumwe n'umwagenti turagenda twikubita ku gipangu cy'ingagara noneho tugeze ku gipangu cy'umukire tubona umugore niwe wabanje ahita asohoka vuba vuba ruguru nyine zamuhita agira gutya geti ukabona iyi si igenda iruhande rumwe n'izi hagati nyine ziba zifite amapine ukabona arayikure vuba vuba nawe asiganwa avuga ati batanankata umugore ahita ayizinga vuba vuba natwe duhagaze aho ngaho dutegereje aho imyanda ayisuku bya bishinga byanyu byo mu bikari bidutunze iminsi buriya ndabyubaho mbese mvuze nabi ese ikintu kigutunze imyaka irindwi wagize cyubahe niyo nshiye n'ahantu mbona bari kugipakira ndavuga ni mugipakire mubasha nipakire mubingagari zimere neza zize zibatemo dore nawe muba mwakoza mwabyumvishije rata noneho umugore ahita asohora imodoka vuba vuba ibona n'ibirahure byizamura nta nubwo yagize anatubona ko duhagaze ahita vuba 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 umugabo disi nawe ahita asohoka mu ye gake ati mwana mutse ako disi ndagiye mu maso uriya mugabo mbona afitemo agahinda amarira ari kuzenga mu maso noneho mpita niho hantu ndabwirije mbwira abantu ngo nta gahinda k'agasirimu kabaho ujya mureka kutwiyemera nta gahinda k'agasirimu kabaho wabara kositime kakwisha ugapfa ntukajye mutwiyemeraho nta gahinda k'agasirimu kabaho umugabo duhuje amaso urumva nari nari ndi kumwe n'umuyagenti nyine wa karine ubwo ngo ngiye ngo kumuvugira yewe ngo bayaduhe ni kwa kuntu nyine baharimo baba banga kwishyura ubwo nyine nawe agahita kwifashisha ati tujyane turabona we ni burugiye bakumara kuko twese ntabwo dutera amasomo kimwe ushobora kuba uri umuntu udashobora kuvuga nyemere nk'iki n'iki twebwe turi abantu duhawe kuvuga n'amasomo uriya mukuru tuba ubaye mu gihugu tutishyura imyanda ni serivisi yihuzaka ugenda ute mu muhanda ugatwara imodoka imeze uti ishyura ibishingwe ukabyara we havave utazajya kubinyanyagiza dore ibishingwe birimo imaguru y'inkoko biba binanuka utazajya kubimena mu mara bikaduteza ibibazo noneho umugabo tuvuganye mbona afite agahinda mu maso pe kagaragara arangije ahita ambwira ngo sisita ngo wakihangana ngo tukangoma nimero yawe ngo wihangane ngo ntaza kuza kukuvugisha ngo ni cya kibazo cyabagenzaga ndambwira ni gahunda y'imyanda kwishyura ibishingwe ngo nyine ariko ukabona ari humble ari kind ariko kuba kind afite n'akantu k'agahinda karimo ukabona nidukomeza kuvugana ku bintu byinshi ahari ashobora no guhita abomoka ukabona nyine wenda izina rya yesu mpa nimero yanjye aragenda fayinari aza kumpamagara imana imuhe n'umugisha ariko nahize ijambo nahize ikintu gikomeye turimo turabwira abantu ngo bakire ihumure mubayeho mute ko nta humure rihari ufite ihungabana rirabuzuye mukande ku ihumure muryamaho ngaho yesu azabasanga muri ku ihumure mufite ihumure mutegereje nuko ubwo nyine nari mbivugiye icyo ko umuntu wese udafite ihumure aba afite ihungabana rero umuntu azagenda mu modoka gukanga ukababona ingagari ziri gucaho ziyanura kandi ni uduhinda turi kwirihirika mu mihanda njyewe nigize mbona sirahuye ko nabaye imihanda nkajya nuko ibyo byose aho rero aho hantu hose umukire aratwara akibagirwa akageze no mu cyapa cya mirongo ingahe muri 40 akagenda muri 60 60 akagenda muri zingahe zumbaze feruje hafi no kuzirukankamo kubera iki
abakire banyihanganire n'abakire bafite ihumure barahari nabwiraga babandi bafite ihungabana mukande ko ihumure hari ibintu Imana izanye kugira ngo mujye mujyuma mugiye nk'iki mwakiri ihumure ry'Imana mbwira n'umuntu wese ahantu hose uri akiri ihumure mu izina rya Yesu wakiri ihumure umwami aravuze ngo akiri ihumure we uziko Imana yabwiye Yesaya ikamubwira ngo genda ngo nimuhumurize abantu banjye akosubwa muzingo byadutse none aha Imana ishimwe ko naciye ku ihumure arakarimba akavuga ngo rangurura amazi utangariza abafite intimba bwira nabo bose bashaka kwiyahura we dufite Imana itabara bayo iyo dusenze iratwumva we Hafite Imana we Hafite Imana we itabara bayo iyo dusenze iratwumva hashimye Imana yuba gusenga yambwiye ayayaya nacho zaba turi kumwe nayo umva kantu kajya kanyica mu iyo ndirimbo nsuza n'umukozi w'Imana wayihimbye nawe misozi yakurwa hayo n'Imana idahinduka umva kandi niyo yonyine mana yo kwizerwa uretse wumve ibasha gukora ibiruta cane ibyo twibwira nibyo dutekereza sumuntu mwibeshe iyivuze biraba ntacyo yavuze ngo gihere ibyo ni ihumure amina yambwi yeko nacyo nzaba kumwe harebo ndafashijwe ko mfashijwe kare amina emiwe hano hano inyuma yawe yahwereye yarambara niyabarokore yegura byanze barumva ntewe ishema barumva ntewe ishema nuko Imana iri mu ruhande rwacu Paulo yigeze abwira abarokore cyangwa se reka mvuge yego na barokore kambemo cyangwa se abakristo b'icyo gihe aravuga ngo none tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu tuvuga iki no rero muntu dukurikiye ntacyo ufite cyo kuvuga igihe cyose Imana iri mu ruhande rwe wowe ugomba kwicara gusuga tegereza neza y'Imana ukakira ihumure ry'Imana ukumva mu rwaho muritse akira indirimbo indirimbo ivuye ku mutima we akira amashimwe y'umutima wuzuye ibineza neza igihe nagukomangiye mwami wanjye warahindutse wasubije gusenga kwanjye mana we ako turataramye ataramye haburagamo akantu k'amajwi ya piano ariko ari mu mutima imitima yacu njambwira abantu yabigeze kukuramya Imana bura muri twabamo ubwoko bwose bw'ibikoresho byose bibaho byo kuramya ndetse no guhimbaza Imana ntabwo duhimbaza Imana kwa konsenti zihari ntiduhimbaza kubera ko turi mbese amasaxophone no ntabwo duhimbaza Imana kubera ko turi kumva drums no hari ibintu biri muri twe dukandagira gusa ku bintu Imana yakoze ayiwe tugahita tuva ngo witwa Imana wanyeretse neza uzu muririmbyi waririmbye naratanga buri abaririmbyi iyo umwuka w'Imana aje kubaririmbya ujya wumva bageze kure uzi kugira ngo umuririmbyi yicara avuye ngo nubwo ntayishobora ndumva na ibaze ngo ntago yayishobora karumva yayiheka mama herezi ikiganiro arakiza nubwo ntayishobora ndumva nayiheka ibaze we mana we arabizi ko atari ariko akumva nyine Imana ni data batwese iyo twibutse iminsi ya kera Imana ishimwe tukibukaho Imana ituvanye turashimira Imana ituvanye mu mihanda no mu mihana turashimira Imana ituvanye mu mikoki
turashimira imana ituvanye mu buvumo turashimira imana ituvanye ahantu iyo nawe udukurikiye ufite ahantu imana ikuvanye nubwo uri kwiheba cyangwa se ukumva hari ibintu bikwicariye nonaha ariko wigutera ubwoba ngo wibagirwe ko imana y'amahoro tumaze imyaka 30 igihugu cyacu ntasasa urivuze wakiganyira inzara wakiganyira indwara wakiganyira iki ubundi iki cyo sishimwe sabatabayeho dutubundi ubundi mbere yo guheranwa n'ibihe urimo jyubanze usubize amaso inyuma hanyuma urebe nanone ibindi nanone byinshi biriyo imana ikoze mu minsi yashize bizajya bigukomeza bigutera imbaraga ko n'ahantu uhagaze nonaha wahava mu izina rya Yesu njya nkunda kubwira abantu ngo ntahantu kuri imana idakura umuntu ntahantu kuri imana itamugeza iyo nibutse imihanda yanjye ya Gatenga nyikata ngiza expo ngibye ibiki ngaho twagiye nyenyeri ngaho twazamutse mu miseke ngaho twagiye hehe nirukanse Gatenga ngaho twagiye hehe ngaho rero ariko iyi Imana irarinda nshuti z'umusaraba nta muntu wigiza nkubita ngo nkuremo ijisho nta wigiza nkubita ngo nkuremo amenyo nta nkovungira ku mubiri zihambaye nava ngo wenda ngo ni iki cyanciyeho Imana irarinda nibuka imihanda twikaraze tukajya twirirwa tugenda mu mavakanse turi gushaka amafaranga y'uburyo wenda twazasubira ku mashuri twashakaga plan de vacances ko ibintu mbabwira nakirirwa ndi muto nyamishimira imana ariko nanone satani yaragiye kunkoresha ibyaha byinshi kandi ndi mutoya nuvuga ngo iyo Yesu atahasesekara nari kubibandi cyangwa ngabe ikintu gikomeye indaya mbi cyane muri iki gihugu cyangwa ijyambukiranya hari n'imipaka nari kuba nk'ikindi kintu kirenze ku muntu wese yabitekereza ariko ndashimira imana yantekerejeho satani ataranekerezaho imana ishimwe ngo satani yigize aza kuza kumfata asanga imana yamfashe kera nigize nkundo muri njye ngo iyo ninye ko kwizera kwanjye ari guki ngo kandi iyo ngiye kuneshwa Yesu ni ufata turashimira amaboko ya Yesu wabaye yigize abwira Yeremiya imana yigize abwira Yeremiya ngo Yeremiya muri iyi minsi maze igihe ndasoma ijambo donc kiriya gitabo cya Yeremiya muri Bibiliya ndi gusoma n'utuntu twinshi tuba tubikivugaho ibwira Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu yego sinakumenya gusa ahubwo nakwejeje tosti fo erema nuvuga ngo hari abantu mubona hano hanze bari mu mayoga ariko imana yamenye kera yamaze no kweza irabaza wowe ukaba uri aho ngaho uri guca imanza kandi imana iri kumurebera mu kwera kuko yamutoranije kera isi itararemwa yanzura ko azaca mu bihe bikomeye ariko mu gihe runaka mukazamubona hari kuri seti sema arimo akorera imana sema ibwire yeme ngo nakumenye narakurema tekereza imana imenye umuntu amagufa atarabumba atari yikora tekereza imana imenye umuntu ikamenya na litiro z'amaraso zizajya mu mubiri tekereza imana imenya umuntu ikamenya ngo urutirigongo rwe ruzaba ruri mu tugufu tunutu kandi nta na kamwe kazaburamo tekereza imana imenya umuntu ikamenya ngo ku mutwe we hazajyaho umusatsi 500 kandi nta na kamwe kagomba gupfuka njye w'Uwiteka ntabyemeye tekereza imana imenya umuntu ikavuga ngo umva azagira umusokoro ungana guca mu magufa kandi azarinda asaza atagize ikibazo cy'imisokoro tekereza imana imenya umuntu ikavuga ngo umva azagira inzara zimeze kumana mujye mwubaha imana mutanayubahira ku buyubaha uyitinye uvuge ngo hirya y'ubuzima mfite hari imana umuremyi imana ndafashijwe yesu reba inzara ufite ubwo nirengagije iby'umutwe reba inzara ufite uwakata hano gutyo ntabwo yasanga urwara ruvuye hano ngo rugera ntabwo munyumvishije ariko rukura buri munsi wowe urarukata rukamera urarukata rugakura ukarukata rugakura uru rwara ruvahe kandi ukase hano hirya ni inyama n'amaraso hirya harimo nta kindi kintu kirimo nta rwara ruriyo reba umutwe wanjye baramutse bakuyeho nk'uruhu bakaruza bakazamuraho uruhu nta pina ry'umusatsi wasanga mu gitwariro cy'umutwe wanjye selawa ena stop before god hallelujah hallelujah imana turoshwa tukawukata hari kukongera ukamera mana ndafashijwe ntabiteguye iriyerekwa reba ukuntu umuntu yitonda agakura ari umwana mutoya ubundi yo tutaramera amabere tuba tumeze nk'utwara tuduhungu ariko wajya kubona ukuntu imana iteye ubwoba ukabona igituza cy'umuntu kituritsemo ibintu bimeze gutya si ikibyimba ngo kikurye si ikindi kintu kirimo si umusozi uhagazemo iyi mana mwoka byaramwe njyewe iyo ntumve neza sinasaze ahubwo iyo ntekereje ku mbaraga z'imana numva nshanganyikiwe numva ubwenge bwanjye bwirukanse nkumva buragiye ahubwo nkumva umwuka w'imana aransuye nkumva ibihe reba umubyeyi utwite agera nagera kure mana nkavuga ibintu byinshi ariko reba umubyeyi utwite aronse umwana agakurura amashereka ntashobora gukurura amaraso
kandi ukasibere gutyo wasanga bitendetse mamaraso pekotasti for a cry wundi mwakubaza imana mwabaye mute mumeze gute muteye muti wundi murabahe mwafashwe ryari wundi nje kubaza abantu ngo bafashwe ryari mwafashwe ryari ni gute mufata imana mukayica amazi mwafashwe ryari imana siso siso wanyi imana siso kuru etaya zinima mode tay barapfuye turabashingura abandi mbazabo ziribagirana ariko iyi imana y'amahoro ihoraho imana ntago ari kadafisi sikanaka imana si ruganzi imana si mutwara sibo imana si mudugudu imana si muteka haleluya imana ni hezwe buri kintu cyose imana ntago ari rukarakara nta nubwo ari ruriba iyi imana iteye ubwo imana y'amahoro irafatika mana we mbamfashijwe mbagiye kure nibwira Yeremiya ngo nakumenye utaraba urusoro mu yego nakwejeje utaravuka ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga ubona duhanuye ntabwo tubyizuba ahubwo mu itangira ryacu ryo kubaho imana yanzuye ko tuzaba abahanuzi ubona duhanuye ntabwo duhanuye none ahubwo na kera Yesu wenda fashijwe na kera mama taramenya kazantwara amezi 9 nigize muganiza umunsi umwambira histoire y'ikuntu yabaye hano uhite ndaseka ndavuga nti nagombaga kuvamo nduwihoreye koko ndamubaza naranaryangaga ndamubaza nari kubuni nkubwo kuki wanyese uwihoreye buri numva abagabo ari bo bitwa bawihoreye arambira ati mwana wanje wihoreye abo ni byiza ariko ubundi mo ndabukabaka ibyiza mu maboko y'Imana umubyeyi ku buzima bw'umuntu abumuhanuzi yari umuntu muzima arahagaraga hano ubuzima bwawe ibintu ciyemo nama corona amasasu namacupa shinyitse ariko yanyitse neza mama wanjye ndamukunda aravuga ngo nitwihoreye ndi mubajije arambwira tuwihoreye abo ni byiza ariko ubundi kubona koko ndi mu mugambi w'Imana ah data wa twese rero nje kubaza abantu ngo mwafashwe ryari mwafashwe ryari unkurikiye wafashwe ryari iyo cunze usanga warafashwe ryari saje uti se wafashwe ni wafashwe ryari ndikumva mpawira ijambo ngo mbazaba rokore bankurikiye nabandi bantu bigize bakasha mwafashwe ryari ubundi tubashye imana kiriho ntiwanakiyubaha basi tureke ko imana iriho we nta ntiwakiyubaha niba umuntu yaremye itabi munyumve neza mana nyiribihe arafata itabi ararikora arangiza kwandikira ngo itabi ririca arangizaho karifata ukarinywa twagiye tuyasiga imihanda ariko Yesu aratwunyuguza tuzana neza niyo mpamvu tuje kwicara ku makamera tukubwire ngo reka kwigirira nabi uracyafite amahirwe rekeraho wikwigirira nabi hari abayanyweje none ubu barwaye amakanseri ubuzima bumeze nabi hari abayanyweye abashwanyaguza ibihaha abashwanyuza ubwonko hari abayanyweye abangiza inyama zose bamera nabi bameze nabi ariko turashimira imana y'amahoro wuhawe amahirwe nje kukubwira ngo wafashwe ryari warekeyeho utubashye imana kiriho tuvuge kutayizi yego wenda ugifite ingingo ikurengera ivuga ngo sindirahura nayo natwe nta urahura nayo amaso ku maso ariko basi yubahe bwa rimwe nindi yewe ko gusambana havamo indwara zirenze magana ngaho se tuzafashe leta kuza gukangurira abantu we muri tutavuze ko n'ibintu ari icyaha tunababwire ko basi harimo n'ingaruka na leta y'ubwa ubu mwafashwe ryari mbere yo tureke n'ibyo kuvuga ngo na bibiliya ndaje nze mbwirize mu kanya ubundi tubashye n'imana ratuvuge kutayise wanakiyubashye basi uyobewe ko ubuzima ufite ari rimwe gusa nta yindi mpano y'ubuzima wahabwa iyo bupfuye burangira rimwe iyo umuntu arangiye abarangiye ntabwo aba atangiye mwafashwe ryari gute umuntu yiyahuza inzoga akanywa amakesa ngari mwafashwe ryari mwanyweye n'amazi k'amazi ari ubuzima ubwo ndikumva bibiliya mbaye ndetse kuyijyamo sema ngo wanywa amazi ngo nayinka ngo nzayanywa narohamye njya numva atari meze kanze bati ngo nzanywa amazi narohamye undi ngo amazi se ngo ubwo ngo inka imbonye ngo ikabona ndimo ndayanywa ngo nayisobanurira ngo iki ko mana nyagasani mana ibwira Yeremiya iramubwira ngo Yeremiya nkuraho amagambo yo kuvuga ngo ntabwo uzi kuvuga ko mana turashimira imana itumenya twubwacu tutaniyizi Yeremiya agaciro yari afite mu maso y'imana ntabwo ariko agaciro we yibonagamo Yeremiya agaciro yari afite mu maso y'imana ndakubwiza ukuri ntabwo ariko agaciro yumvaga kuri tere imana imugirira icyizere ntabyo azi waraho arimo arafinina gusa ngo ndi umwana ngo sinzi no kuvuga ngo ndadidimanga kandi ishobora byose irimo irabona ari umuhire ugiye guhura amahanga ishobora byose irimo kubona ari umuhanuzi uje gutegeka indwara zigakira ku buzima bw'abantu ishobora byose iri kuvuga ngo uzarandura ubukene mu bantu uteremo umwuka w'ubukire ishobora byose irimo kumureka ngo uzadutsa abantu ku bisasiro mana data uhagarika impfu muri twe habamo ubushobozi bwo guhagarika impfu cyo dusenze imana idutuma ku bantu ngo ujye n'umubwire ngo mukuyeho urupfu rwihuse rwari ruje ubivuze ngo rwari rwihuse ntabwo rwari ruteganyijwe
harije satani nawe ategera hamwe kugira ngo akujyane igihe kitaragera imana ikakwimana duhawe ubwo bushobozi bwo kugira ngo dutegeke impfu zive ku buzima bw'abantu amen abandi bafite imizimu y'abagwa gasirirwa ibirukanza kugira ngo nabo bagwe kugasi dufite ubushobozi muri twe harimo ububasha bwo gutegeka ubwo bwoko bw'imizimu bukigirayo imana ndafashijwe ibwire Yeremiya ngo haguruka mvana aho ibintu byo kuvuga ngo ntushoboye ngo ntuzi kuvuga njyewe nitwa njya nkunda imana iyo yivuga Je nitwe witeka ubundi uranze haleluya uzingura muraganira na so wanyu nitwe witeka uzingura muraganira na so ekareka nitwe witeka uzingura muraganira nitwe witeka nakumenye dufite imani z'abantu haleluya dufite imani z'abantu urahurikira uramere kuri hehe ahuri hose imana irakuzi amen izabayo iratuzi aho ndafashijwe izabayo iratuzi nesa nakumenye utarabura usoro abantu bareka kwisuzugura reka nihute mave narivuze ngo nkunda imana yivuga imana mbafite ibintu mujye mwihangana sahana imana ntindije rwose yarakoze ndikumva impaye package ihagije ninicara hano nkaza kuvuga ku muntu ndumva bitazashoboka ahubwo ndikumva mpawe kuvuga imana yivuge twabonye amaboko y'imana niyo tuzavuga by'abantu turabizi nabyo ariko ntabwo aribyo byaduhagurutsa dufite aho duhuriraho hose duhura nabo ntacyo tuza kubavuga ko nta nicyo banashoboye ijuru hari imana ishoboye ibintu byose nge ndira kamaboko y'imana yitahahagarara nta mwana w'umuntu ari kundengera uzi kugira ngo umuntu aze ugende ujye gucumbika ku muntu ahita yirukana abantu bose bahari havuga ati niwo mukozi bumusezerere tubonye uje gukorera ubuntu azajya aryama hanga asada amaboko y'abantu twarayabonye ko twivugira y'imana yesu we twabonye amaboko y'imana ku buzima bwacu ivumbi ratumuka ngo se waza tubaza iki njya nkunda imana yivuga natwe yarivuze ku buzima bwacu umva nkubwira ahantu yigize kwivuga ndaje nzembaza abantu ngo bafashwe ryari kuko niryo jambo ndumvaga ryaririnzanye iherutse gusanga Mose urete wumve Mose ngo ari kwikatisha uranyumvishe ngo ari kwikatisha ngo yikatisha kubera yaramerewe nabi ari kwikatisha byamucanze areba ukuntu avuye kwa Farawo areba ukuntu yaje kwa Yetiro areba ukuntu bikomeye ngo ari kwikatisha ahantu ngahita abona igihuru Bana data watwese we nzagaruka mvuge kuri iki gihuru mana we ngo ahitabone igihuru wari wabaho wari wabone igihuru cyakamuriro ngo nigikongoke gikongoke ariko Mose yarakibonye no ahitanga tandukishwa no kukireba ngo atambikishwe no kukireba rero ahita yumva ijwi muri cya gihuru mana we dufite imana ivuga umva nkubwire wo nkurikiye ishobora kuba itaravugana nabo ariko twe yavuganye natwe ishobora kuba ubyumvuka vuga ati bira ni furi z'abarokore ni furi ntari bi niba nawe ucupa ukajya furi natwe dufite izindi furi mwabaye mute mujye muvuga ibyanyu natwe tuzatumenya ibyacu he niba witamo ibintu by'amacupa nyine ukagenda ukajya ibirere natwe dufite ahantu tugenda tugakinga tukumva furi z'umwuka wera tukumva ikintu imana ivugana natwe ubundi mujajinga ibyacu ko mutabizi ubundi mwabaye mute cyacu mu bivugaho mutabize ubundi bite byanyu ntabwo yasigize abantu ibyo kurya by'abana ntabwo bigaburirwa imbwa yego hari ubwami bw'Imana bumenwa n'abana b'Imana ubwami bw'Imana bumenwa n'abana b'ubwami ntabwo bumenwa na Marine na Mayibabo zose zo hanze niyo mpamvu irondo ryivanze n'ibisambo reka nzemba bazigiye mwafatiwe ajya kumva yumva mu gihuru ijwi rihita rivuga ati wewe mose buretse utamenyera nk'uko wamenyere kwa Farawo wica ugashyira umuntu mu mucanga utaza kumenyera nk'aho nk'uko wagiye kwa Yatiro gucyo bya mupanga ati we hita ukwatura vavu yesu we ni inkuru yihuse sicyo cyari kimaguruke nuko biba bije gutya ihita impamisi yo kujya kwa Farawo nari mabwiye ngo nkunda Imana yivuga arangije mo ariko mutabarana ndagenda mubwira ngo ninde untumye iyi Imana icyo yivuga iramubwira ngo genda umubwire ngo habaho abagabo hakabaho n'abagabo ku mugabo rw'Uwiteka mana ndafashijwe uwo nduwe genda umubwire ngo manda yizarangira ariko nge nduwiteka haleluya genda umubwire ngo nitwe Imana ishobora byose nduwiteka kabiri natumva mubwire ngo ndiho tata wa twese we ntago nduwiteka gusa ahubwo n'ubu tuvugana ndiho genda umubwire naza n'ibintu by'akamenywa ngo ndiho genda umubwire ngo ndiwe mana we nabyo natabyumva umubwire ngo nduwo ndiwe reka mbabwire mwabarokore mwe mumurike n'abandi mwese mukuri kihumure mwijuru hari Imana yivuga mwijuru hari Imana yivuga ndabisubiramo iravuga ikavuga hejuru y'ibitwasamiye ikavuga hejuru y'ibitwirukaho ikavuga hejuru y'amaboko adusumiriye mu ijuru hari Imana yivuga ikavuga hejuru ya buri kintu cyose ariko reba Imana yabwiye ni Yesaya iravuga ngo umubyeyi yakibagirwa umwana yibyariye ngo akibagirwa n'uwo yiyongereje cyangwa undi witeka sha ngo ariko njye witeka sinzakwi c'est instant forever sinzakwibagirwa
ako mana turashimira imana yatumenye kera abaturoga bataratumenya itumenye kera abatugambanye bataranabaho ubundi mwamurushwa niki muza kugwana no mugambo w'imana ubundi muri mu biki kanibariza abantu giye bafatiwe babarira babarira giye mbona abantu barafashwe naho usenga imana mbere yuko nzarumvuye gutora ese bafashwe naho nahoze nsenga ndi mu rugo ndavuga nti mbarewe witeka urabizi n'ahantu hakenjya njye ntasenze pe yego nubwo naho najya hose nta wamenye ibyo mu nzira ubundi ugomba gusenga imana ukabaza iby'inzira abyumvishije niba ugiye no guhaha ugahaha ku muntu udafite ibindi bintu yongeye kanko kubitiye inkuru impamvu mvuze aka kantu dore umugore umwe aherutse kubaho ajya ku mupfumu arangije umupfumu amukubita amazi y'abapfu ntabwo nyumvishije amazi y'abapfu y'imirambo umugore agiye gushaka ubutunzi urumva narabirebye ndatangara agiye gushaka ubutunzi umupfumu amukubita amazi y'imirambo donc yogeje imirambo ngo kugira ngo noneho arayazana noneho akajya amutegeka ngo ajyanweho buri gitondo oya buretse sha ubutunzi cyakora agiye mwafatiwe ubutu ngewe kimwe cyo nizera nuko Yesu yavuze ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose bizaza nyuma bivuze ngo iyo utagiye kutegereza Imana warundura nibyo kasiya zose wazizana urumva none harangije akajyanwaho buri gitondo nabo bagira rules and regulations ujyanwaho buri gitondo abizi nyine abizi ariko nyine kwa ko yashakaga ubutunzi nuko yanywa sese mwameze gutya ariko akayanywa bana we akomana imana iruhura abantu nawe udukurikiye uzi kujya ujya mu bapfumu ugarukira aho ngaho nukuri baruhura noneho akajya yanywa ayanywa buri gitondo asesemwa ariko kuko ashaka ubutunzi mwoka byaramwe ndaje nze maze abantu igihe bafatiwe urangijije yego andi aramubwira ngo ujye unywaho hanyuma yandi ugende unyanyagize muri business ngo yari afite restaurant ujye ugende unyanyagize muri business yego hanyuma numara kunyanyagizamo nyine bizajya bikuruha abakiriya bwa butunzi buzaza ushobore kumubwira gutyo niyo mpamvu rero narimvuze ngo iyo ngiye ngewe ni ukuri ndase si ukwihamya ngo ndasenga ariko ubundi umuntu ukora imizi akaba yabaye mu buzima bw'amasengesho ugahita gusenga simvuna gusenga tuba dusabana na data niyo mpamvu narimbivuze ngo no mu isoko ngiye mba numva nagenda nsenga cyangwa se iyo nyine nabwo ndasenga mba nshaka kujya guhahira wa muntu udafite bene ibyo bintu kuko n'ibintu bakenyereyeho bacuruza nabyo twamaze kumenya ibyo ari byo ibaza ugiye nko kuriya muri resitora y'umuntu wanyanyagijemo amazi y'abapfu wumvishije ikintu cyanteye ubwoba cyane byongera kunkundisha gusenga kuko gusenga gukingura ijuru kandi mu gusenga uhabwa amakuru ushobora gusenga imana wari ugiye nyabugogo imana ikakubwira ngo wari ugiye nyabugogo uciye aha noneho yego jya nyabugogo ariko ucaha uhindura inzira ushobora gusenga narinje wenda wari uje iwanjye hanyuma muri jina ari kuguha nashyizemo akantu wabyumvishije imana igahita ikubwira ngo noneho nugerayo nturye cyangwa imana ntunywe atari uko ni mu masengesho cyangwa se nugereyo ntunyweje unywa amazi ibyo ngibyo biza kuko wasenze yego rero nkanguriye n'abantu badukurikiye excuse nkanguriye n'abantu badukurikiye kurushaho kugira ibihe by'amasengesho cyane ubuzima bwabo bw'amasengesho cyane kuruta kuba amagambo menshi imana iturengera hanyuma dushima imana sinzi ubukuntu njya mfashwa pe barumva mfashwa cyane kuri gumamo kandi mbanumva ari igihe cyanjye cyo gufashwa rwose gumamo hari igihe twabagaho twazi imana ubundi ugafashwa ariko Imana ikavuga Imana ndashimira Imana ivuga kandi yarangiza igasohoza izina ry'Imana ya Isirayeli ntabwo icyubahiro hanyuma rero narimo mvuga ngo hari ahantu Imana ituvanye ntimukajya muca imanza uwo muntu uri gucira imanza Imana yamumenye kera atarabura usoromunda y'umubyeyi kabiri imweza ataravuga ubu dufite abantu biba baramabanda akakubwira ati njyewe nacakazaga abantu gucakaza ndumva abantu bo muri iyi mondo yo muri generasiyo bari gucakaza avuga ati njye naracakazaga ku buryo hari umutipe w'inshuti yanjye yaransekeje ni umuvugabutumwa nawe atanga ubuhamya akavuga ukuntu yajyaga ngo agurisha telefone kera zikiri hano ku mikandara bimwe bya motora ngo bifite antene noneho ngo akakigurisha n'umuntu wowe ukigifite hano ndavuga ngo wowe ukiri ku we agahita ati uramangaye kuko arabizi ko ari bugenda ahita atera modeli wa ahita ayizamura wabyumvishije rero dufite abo bantu baramabandi yo kuri urwo rwego uyu munsi Yesu yakarabije abasigira umurimo abereza gukora umurimo
uranyumvishije nta muntu uriho kujugunya njyewe mu maso yanjye nta muntu ubaho najugunye kuko umuntu wese Imana imufiteho umugambi ndakumva abantu indra iri ku muhanda imeze nabi yesa yifiteho umugambi kuko dufite n'abashumba barizo hararabana nabyo urakoze ni ukuvuga ngo umuntu wese dufite abantu b'abescro gentil les escro gentil umuntu kweskoruka rwose kandi afite akarimi keza kandi ari byo bimutuye kari babeze Imana yanjye we mbese ni byinshi rero wica imanza kuko Imana yamenye abantu nisegura no ku bantu bavanga iyo turi kuvuga ijambo ry'Imana ngo sengo nkawe ngo kuri guca imanza nta muntu ducira imanza ngo tuba turi gukebura abantu bamwe na bamwe bari mu ruhande rumwe rutari ruzima cyangwa se bashaka kugana ku rundi ruhande Imana turengera reka dusome ijambo ry'Imana amen kuko barumva no kumbaza ibintu byinshi barumva nahita ndagita nkubita icyanditswe ariko nanone bari byiza kuko nanone n'ubuhamya bari byiza no kuganira bari byiza na mahoro hanyuma nkomeje kunezezwa cyane n'abantu badukurikiye rwose mwashyize ahantu hanyaho kandi cano nziza ukwiriye kureba niyo ngiye amen ibindi rwose ntumbaze n'izindi ni sawa ariko ihumure nyine wakira ihumure yesa turengere hanyuma hari jambo Imana ishyize mu mutima wanjye ryo mu Bagalatiya yego mu Bagalatiya nahoze nsenga Imana ndi kubaza Imana ko nagize ingendo nyinshi uyu munsi hayambaza Imana si harani impagera biragenda gute hari jambo Imana impaye kugira ngo turisangire n'abantu badukurikiye izina ry'Imana Isiraeli irabwe icyubahiro ari nayo Imana yacu Abagalatiya ibice bitatu turasoma umurongo waho wa mbere hanyuma dusome yego n'ahantu hatoya turasoba ku murongo wa mbere handitse ngo yemwe Bagalatiya b'abapfapfa ninde wabaroze mweretswe Yesu Kristo nkubambwe ku musaraba mu maso yanyu gatatu handitse ngo muri abapfapfa mutyo mwatangije iby'umwuka none mubuherukije iby'umubiri ni ibibazo ni ijambo ariko ni ibibazo kubisoma ni ibibazo yemwe Bagalatiya b'abapfapfa ninde wabaroze mweretswe Yesu Kristo nkubambwe ku musaraba mu maso yanyu ni ikibazo gatatu haranditse ngo muri abapfu mutyo mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri nacyo ni ikibazo ndi gusenga Imana cyangwa se ndi mu bihe byanjye byo gusenga nkunda gusenga n'ukuri kandi abantu bagiye banyihangana n'inkomeza kubivuga gutya nuko ndi proud ya bintu babinanishije ubwo buzima numvishije nshatse kubaza abantu ngo mwafashwe ryari nicyo kibazo umunyeganyazi mubaze ngo wafashwe ryari kubite gutyo umubwire ngo wafashwe ryari haleluya uwo muririmbyi muririmba kubite umubaze uti wafashwe ryari uwo mucuranzi muri kumwe kubite umubaze ngo wafashwe ryari umunyeganyazi mubaze ngo wafashwe ryari iri ni ijambo Pawulo yasuye Abagalatiya abarebye agira agahinda arababaza ngo mwabagalatiya mwe b'abapfapfa ninde wabarose izina rya Yesu arabareba arabitegereza akurikije ukuntu bahamagawe akurikije ukuntu batangiye akurikije ukuntu bameze akurikije ukuntu bari bameze arangije arababaza ngo myemwe Bagalatiya b'abapfapfa ninde wabarose Ninde wabarose yemwe Bagalatiya b'abapfapfa ninde wabarose uyu munsi hagara Bagalatiya turi kubwira nta nubwo Pawulo ahari ariko turahari mu cyimbo cya Pawulo Yesu yigize abwira abigishwa bwatumva nimunyizera muzakora n'ibiruta ibyo nakoze turi mu mavuta turi muri icyo cyanditswe ko Yesu w'i Nazareti ari we mwami twizera nk'umwami n'umukiza yasize avuze ngo nitumwizera kuko yagiye hari ibintu atarangije njya mbwira abantu ngo yasize hari abantu bakiri mu bituro yasize hari abantu batagaburiwe yasize atazuye bamwe yasize hari abantu bari hariya bagifite ubumuga hari ibintu Yesu yasize adakoze haravuga ngo nimunyizera muzakora n'ibirenze ntimuzakora n'ibirenze amagambo naturaga ku bantu nimunyizera muzatura arenze kuri bo nimunyizera muzatura arenze ayo natuye Imana ishimwe hanyuma nihutishe uyu Pawulo niwe wari Sawuli hanyuma mu gihe kimwe ari kujya i Damasiko agiye kurenganya itorero agiye kurenganya ubwoko bw'Imana umucyo uramutungura ari mu nzira umaze kumutungura agiye kumva yumva ijwi nahoze babwira ngo ndashimira Imana ivuga yumva ijwi muri uku gutungurwa ijwi riramuhamagara ngo Sawuli undenganyiriza iki Imana ishimwe
akimara kumva irisha ijwi ngo ahita yikubita hasagwa yubamye ngo ahita avangura inde mwami ngo mukorere ahita ajya cinya urinzi ibintu birakomera nta magambo menshi mu muhamagaro wa Paulo ntigiza gorana kuko uwo bari bahuye hari ahantu yaramukoze sicyo nari nshatse kugenderera arangije muri uko kweguka kose imana ishimwe aza guhinduka Paulo imana y'amahoro ihabwa icyubahiro hanyuma mu muhamagaro mwinshi cyane Paulo yagize ntabwo yigize agendana na Yesu ariko yumvise ibya Yesu arabyizera kandi yizera uwo bahuye aravuga ngo ninde mwami ngo gukorera atangira kwirifaringa ku bandi atangira gukora imizingo atangira kudivatinga ahindura icyerekezo mu bantu rero yabyaje ubutumwa cyangwa mu bantu yaratumweho mu gihe cye yabashe guhura nabo n'ubwoko bwitwa bw'abagaratiya nabwo burimo tuvuge ngo amen arangije akimara kuza areba ukuntu batangije iby'umwuka areba ukuntu basengaga yirindwi areba ukuntu basengaga yitatu areba ukuntu bahanuraga areba ukuntu berekwaga areba ukuntu bagiraga urukundo aje kuza kugaruka asanga barabivangavanze numvishije mpawe kubabaza ngo mwafashwe ryari ko mwaririmbaga muzi imbaraga z'imana mwafashwe ryari ko mwasuraga abarwayi mwafashwe ryari ko mwitangaga ku murimo w'imana mwafashwe ryari mwafashwe ryari kugera ku rwego musambana mukayobora insengero mwafashwe ryari kugera ku rwego muhuguza abapfakazi mukaziyobora mwafashwe ryari kugera ku rwego mugambana mukagambanirana hagati yanyu kandi mwitwa ngo muri abashumba mwafashwe ryari ubundi cyambere sindi mukuru pe ariko nirefeye ku ribene wacu bakuru bacu ba papa bacu badushumbye mu minsi yashize hari ukuntu iyo umuntu hari ukuntu itorero ryabagamo ikintu bita urukundo hari ukuntu itorero ari ahantu wagera gukaruhuka hari ukuntu itorero ari ahantu wagera gukumva akayaga k'imana hari ukuntu itorero ari ahantu wagera umupfakazi yahagera akaruhuka hari ukuntu impfubyi yageraga mu rusengero ikarira amarira y'ibyishimo ikavuga ngo nabuze ababyeyi ariko mponya ababyeyi mu rusengero hari ukuntu wabuze epfo na ruguru yageraga mu rusengero akumva hari ukuntu ahawe kumva ageze ahantu hatandukanye n'indaya zavaga hanze zaza mu rusengero zikumva zigeze ahantu hatandukanye n'abajura bavaga hanze bagera mu rusengero bakavuga ngo ni ukuri Yesu turamwumvishije Yesu numvishije mpawe kubabaza ngo mwafashwe ryari ni gute umucuranga acuranga ariko yanaweye mwaje gufatwa ryari mwami Yesu naratangaye igihe kimwe cyaba Ezira na Nehemiya igihe bazaga kubaka urusengero rw'Imana igihe mbese bongeraga kubaka urusengero narasomye cyanditswe ndatangara ngo hari ukuntu abasaza muri icyo gihe barutaha ngo bari bari kurira ngo ariko abasore bari kuririmba nyine baseka bameze neza yego mbigereranya n'iki gihe cyacu mu minsi yashize wageraga mu nzu y'Imana ukumva hari igitinyiro wageraga ahantu abantu bari gusenga ukumva hari igitinyiro ni ukuri umuntu agapfuka umutwe akumva mbese arashaka kumva ko hatandukanye ariko naratangaye ufite tati waje arazishyira ku karubanda akaza mu nzu y'Imana nta yidegembya mbese akaza araritse agatuza yakareza avuga ati ngiye mu rusengero reka mbabwire mu rusengero ntago ariho baterurira ibyuma mwambare mwikwize mu rusengero ntago ariho baterurira ibyuma nta sipaka ziza kuratwa mu rusengero ziradufasha iki mu rusengero mu by'ukuri uretse kuza kuyobya intore no kuza kugusha bamwe mutanastiforeza ntabwo mu rusengero ariho wambarira mini n'ushaka untera amabuye ibyangu byemere twe twabaye hanze imana ituvanayo duhurudutse tuza twiruka tuza mu nzu y'imana duhunze isi ni ukuri ntabwo reka mbabwire iki kintu niba umuntu w'umugabo yiviriye hanze avuga ati indaya zaranzengereje ngewe ndagiye ngiye gukizwa yagera no mu rusengero agasanga harimo abantu bameze nk'abamansuzi agasanga harimo umuntu udashobora guta ikintu wasi ngo agitoragure bitewe n'umwambaro yambaye mwafashwe ryari sheti kotayazi n'imandodeta kandi ibintu mwigira nasomye cyanditswe kiramwe ngo ibyo turabikora imana ikatwihorera ngo ariko ije kubarana na imana ije kubarana n'abantu ibyo mwigira biraje bisobanuka imana ije sinje kubwiriza ku myenda ariko natangiye nkubaza ngo ese tubashye imana ntabwo nawe wakiyubaha so kugenda umukore bimenyekane kuri kubukorera ku muhanda bimenyekane ariko wiza gutaba mu nzu y'imana cyakoze mpagurutse nabi nanjye ndabizi mpagurutse nabi nanjye ndabizi ko nzakundwa na bakeya ariko mpagurutse nabi ariko imana ibwire mu ruhande rwanjye ntari ntacyo bitwaye umuntu agira cyo agafunga ibere akarifungira mu gituza yajya gutura kunama gake ukabona ibere rigeze mu muhogo mu izina rya Yesu mwafashwe ryari ko mwatangije iby'umwuka none mukaba musohoje iby'umubiri mwafashwe ryari ni gute umuntu yinjira mu rusengero agakoragira abantu b'imana amarozi mwafashwe ryari
mana we dusige tujya kubwiriza tukanga no kunywa amazi yo mu nsengero zanyu kubera ko tutabizeye mwafashwe ryari mwafashwe ryari kugera ku rwego njye umuntu amamagara ngo nginubwiriza nkipakingira amazi mwafashwe ryari ni gute umuntu adiakona ariko akadiakona ni igipfunyika cy'amarozi kugira ngo aze kuza kuroga abantu b'Imana mwafashwe ryari ni gute ntagomba byumva mana mwafashwe ryari yemwe barokore yemwe nimwe mubwirwa sabagaratiye bari kubwirwa n'abarokore muri iyi minsi nawe uri hanze mesa kamuze mu nzu y'Imana nzasa mbabwire ukuntu hanze ari hano mwafashwe ryari Shenikota SD for Gray. Mwafashwe ryari. Ni gute umuririmbyi n'umuririmbyi rushidika. Ye, umanura ikariso gute uri kuri mikorofone. Mwafashwe ryari. Mana nje nari muri hangara. Mwafashwe ryari ko bisimanura gute uri kugatuti mwafashwe ryari. Mwafashwe ryari. Shemwe bagarati y'abapapa ninde wabarose ko mwatangije iby'umwuka mukamusoresheje iby'umubire. Subundi ubwo mwiruhirije iki? Mwiruhirije iki uri umushumba ugakanda ku ibere ry'ubushumbye mwafashwe ryari ibaze shera wae foegrai mwafashwe ryari ni gute umuntu akuzanira ibyifuzo Yesu we ukamuheheta kandi yaje kugana ashaka umuntu yaruhukiraho basi njambwira abantu uretse gatoya naho zimabwira ukuntu mu gihe cyaba Ezira na Yeremiya batashye urusengero muri icyo gihe cyabo hanyuma ngo abasore bakajya babyina bati ni ukuri kw'Imana kuva twaba kuko bari barakuze babona ari amatongo ntabwo wabarenganya bajya kubona abona amakaro babona za purafo ni urugero ndi gutanga babona amashanyarazi ni urugero babona amadurumu babona za saxofone simbizi babona amagitara akustike na za solo na za base zirimo ziravuza ubuhuha mu nyumba neza nshuti z'umusaraba abasore babona ikintu cyitwa iterambere mu nzu y'Imana babona birakomeye barabyina bashyiramo ibisirimba barabyina barati ni ukuri Imana iri aha hantu Mana iraha nuko bajya muri ibyo ariko ngo mara muri kuwe ngo abasaza amarira yabishe ngo amarira babereye n'abivuga bati yababa we bakarira hariya abasore bari ku bisirimba n'inkumi Young generation. Hariya barimo barabyina bameze neza. Ariko on the other side abasaza bameze nabi n'abakecuru. Bari kurira yo kwarika bavuga bati ni ukuri ntago turabona ibi bintu. Ntitwigeze tubona inzu yitwa y'Imana ariko itari misanduku y'iki cy'isezerano. Tata twese ndapfuye. Ntitwigeze tubona inzu yitwa y'Imana ariko umuntu wese apfa kwinjiramo yidogoza gutya. Nitwigeze tubona inzu yitwa y'Imana ariko buri wese yidogoza nta gitinyiro kigirimo abasaza bararira bamera nabi uwari kwegera abantu basaza akababaza ntekereza ko aricyo gisubizo bari gusubiza ariko n'uwari kwegera abantu basore nabo ntekereza ko nabo bari kukubwira bati riko rero uraturenganya n'ubundi hano tuhaza ari amatongo none tubonye urusengero rwa etaje tubonye urusengero rumeze neza ubwo se reka twibyinire rero ikosa abantu bakoze abato bari kwigira ku bakuru bakabegera bati tubyitwaremo dute yego ese mbere uruguru rutaruba ku rwari ruhari discipline yari irimo yari iyi ariko ikintu cyisha abantu muri iyi minsi ni ukwikomanga ku gatuza no kwiyumva umuntu arashaka gukorera imana ariko ari kwiyumva umuntu arashaka guhanura ariko ari kwiyumva umuntu arashaka kuvuga imana ariko ari kwiyumva reka mbabwire niba uri kwiyumva ntiwakumva imana Pawulo yaravuze ngo narwanye intambara nziza nara Yesu we ibisigaye bikamba ngo ubumeze nk'ibisukwa ku gicani uri kwiyumva ntushobora kumva Imana ndababwiza ukuri nitahire babwire uri kwiyumva ndakubwiza ukuri kw'Imana nkorera genda ubaze Herode cya mu byakozwe n'intumwa ugenda ubarize Herode umunsi umwe ngo ajya kuri ku gatuti ngo afate ijambo wa ngo abantu ngo bari yarari imbere ngo bahita bamukomera amashyi bati ni ukuri kose arimo aravuga nk'Imana urumva Herode nawe ahantu yari aravuga ati ni ukuri mvuze nkayo akubantu duhe guca bugufi uri kwiyumva mbisubiremo ntushobora kumva imana ndakubwiza ukuri bw'imana nkorera Herode ngo ajya ku gatuti ngo ariyumva koko ngo ariyumva aravuga ati njye nitwa Herode baranzi aravuga ati ndi Herode baranzi nanjye ndavuze kweri ndavuze mvuze nkayo ako kanya ngo marayika ufuha ngimana itayoreza marayika wifuhe nyine ufuha shanga ahita mukumbanyiriza aho sur place
ntabwo yigize hava ngwinyo zirarenga zirarenga ziriruka babaye makuru ruyazi ngo bajye kubona abana muri sultane nziza sultane bajye kubona abana muri ya myambaro y'ubushumba cyangwa se ya indi y'ubutambyi sinzi uko nayita ngo bagiye kubona ubona inyo zifite imirizo njya nkunda gusetsa abantu sinzi niba abantu badukurikiye bazi inyo mwihangane kuzivuga ariko n'abantu iyo bapfuye sinzi ibintu bibavamo ariko bibiri ndiko atari njye waziremye ngo ndanga kuzivuga mwihangane singiro ntere seseme noneho ngo bagiye kubona ubona inyo zira muri ya myenda myiza yari iteye ipasi yari irimo ibintu bihumura babona inyo zirirukanze reka nkasubiremo aka kantu kumve neza mama cyangwa papa cyangwa musaza wanjye cyangwa mukuru wanjye cyangwa murumuna ndagasubiramo for once iyo uri kwiyumva ntushobora kumva imana mana iba yagiye kenda usura yesaya umubaze ijambo ravuga ngo uwo nkunda kandi nishimira ni umukene ufite umutima ushenjaguwe n'ijambo ushobora kugira umutima ushenjaguwe uri kwiyumva ndababaza ndababaza ninde wabaroze nanjye ndi kubabaza mwafashwe ryari muherutse gufatwa ryari iyo wisuzumye ukareba ibyaha uri gukora witonga urimo no gukorera imana ubona ubundi warafashwe ryari uyobewe ko wajya mwana we uyobewe ko wajya guririmba abanyamibabaro bakishima uyobewe ko wajya gufasha impfubyi zikagubwa neza ese uyobewe ko wajya gusura abantu kwa muganga ese imirimo kuki mwayiretse mwafashwe ryari ese uyobewe ko umuntu yagusuraga kuri we akumva aguwe neza mwafashwe ryari ubundi iyo wisuzumye ubona warafashwe ryari ni ryari wafashwe ryari ku buryo usiga umugore aryamye mu buriri ukajya ku mukozi mwafashwe ryari mwafashwe ryari ni gute utereta ugatereta hanze kandi no mu rugo nk'uko mwana mwafashwe ryari nyamara hari igihe tubivuga na ninde ari ukuntu nowa nawe narindi kuvuga yo nowa nkumva haraza yo nasinze impamvu noneho nowa araduka mu gace yadukana ijambo ribanga imvura izagwa nzagaruka mbivuge abantu barasakuza bati mbega igisaza cy'ikigoryi mwana we twajyaga tucyubaha tukagira ngo ni ikinyamavuta tukagira ngo muri uriya mutwe harimo ikintu kandi nta kintu kirimo abantu baramwiha noneho si ritu urubyiruko yebabababababa ntabwo turimo twajya ari kuvuga ngo imvura se ni ibiki imvura ubundi imvura ni ibiki nowa akajya hari akavuzi ati n'ubu ati imvura izagwa ntubaze uko yabikoraga abana bubahwe basinzire rwose baruhuke bakoze akazi katoroshye akajya hari ati imvura izagwa ati kandi abantu bakamurata yebaba ati noneho uyu we noneho arasaze ati noneho ararangiye tu ati ubundi waje ate nawe abantu ariko ntabwo byatinze imvura yaraguye fashwa iragwa nk'uko yabivuze ikintu batumvaga bakibonesha amaso dushobora kuba tuje gutya turi kuvuga ibintu kandi ati nkuriya aravuga iki navuge vuba agende ntaribi reka mvuge ubyumve ariko ushobora kuzabibonesha amaso mwafashwe ryari ni gute mujya ku ruhimbi mperutse kujya ahantu ndavuga ni yesu kirisita uru ruhimbi nduhagazeho ubu ariko sinzongera ntabwo nyumvishije ndavuga nti umva wite reka mvuge vuba ngera ariko sinzongera uzi ko abantu bari mu nsengero ariko bafite n'imyuka mibi uzi ko ujya mu rusengero ukumva imyuka iri kugukubita iri kuguhungabanya ukayumva senzatuza umukirisitu kandi n'umushumba hari ibintu akenyereyeho nkumva bizoroha nzamubaza nti si ibyo bibaraga ko n'ubwo hari ibintu by'ibibaraga biri gukubita nk'amashanyarazi bimeze bite nzabimubaza ko mwana twajwemo ni ukuri mwakiringiye imana mwafashwe ryari ese umwuka wera ntabwo yarahagije kuruta uko mwajya gushaka izindi mbaraga mwafashwe mwana uyu mwuka ni umunyembaraga mwana we mugende musore ba petero na ba paul abantu imana agiye gukoresha ibitangaza natwe turahari hari ibintu byari byarananiranye kuri tera ariko umwuka w'imana arabishobora ese umwuka wera ntabwo yarahagije ku buryo mujya no gushaka izindi mbaraga mwafashwe ryari ubundi iyo wigenzuye usanga warafashwe ryari mwafashwe ryari ntabwo umwuka w'imana yarahagije nyamara kandi nimba aka kantu isi irashirana no kwifuza kwayo abakiyirimo mubimenye mumenye ko yesu nagaruka azabarimburana n'iyi si abazaba banesheje bazicarana na yesu mu bwami bwo mu ijuru babibikomangoma isi irashirana no kwifuza kwayo nkafashwe ryari paul areba magana atera babaza ati ndababaza ninde wabaroze ko nasize mwuzura umwuka wera nkaba nsanzwe mwarajwemo mwafashwe ryari ni gute umudiyakoni utamutandukanya n'umukirisitu usanzwe ni gute umukirisitu utamutandukanya n'ibandi byo hanze mwafashwe ryari hari abarebare babaza ngo ninde wabaroze ninde
se ninde wabaruse ni gutuma unaterura kana mu rusengero akagakandi mbavu mwafashwe ryari ni gutuma ubyeyi atwarinda aho kugira ngo yibyare mukoma amashyi muvuze impundu muti yo arasamye rwose imana iramutabaye ahubwo mukamuzinga mukamuyigira nabi mukavuga ngo azahwane nayo mwafashwe ryari nasanze abarozi bakomeye bakomeye ruharwa basigaye baza mu nzu y'Imana Sugo mwafashwe ryari ni ryari mwafashwe ku buryo ujya gucuruza unaraguza ukajya no gushaka imiti yo kugira ngo ubucuruzi bugende neza mwafashwe ryari kandi ugashaka no kuza kumva ikimana ivuze nje ariko burabo iyo baje ndabirukankana ndakubwiza ukuri ko Imana nkorera sindi umupfumu njewe nemerewe mu bushobozi Imana impaye kuza ngo musengere nakurondoro cyangwa nakwatuza toka satani nabona ntanzira z'igisiyoni ziri mu mutima wawe Nakugana imfasha genda uraguze nusoza kuraguza usaza usenge none se bimaze iki kubwira umuntu ngo Imana ivuze icya akabyumva none n'ubundi mu gitondo akajya kuraguza urabagurukana genda kugurukana ariko buryo rwose simba beshye n'abantu mu mamagara nabaje hari abantu bari kumamagara bambwira ati mukozi w'Imana nge wihoreye kuntu nteye ntago ibyo wabinzanaho niba usambana genda usambane nusoza uze witaba gakiza nkuko natwe twakitabye reka Niba hari ikintu giteye Imana iseseme no kubembetereza mbira abantu ko Imana ibarwaje ibarwaje Imana y'amahoro iri hano ibarwaje ako gahenge Imana ibahaye no kubarwaza ariko irabarwaye yewe nje nabi ndabizi konje nabi nzanye ibintu bisharira rwose kuko nange nta fiya ririmo nange mbivuga numva rwose numva nange biremereye Imana ibarwaje ariko ibarwaje ifite ahantu izakora akanyaro gashire ufite umutsi zakora urankurikije yego imana yarakoze yaguhaye ibya mirenge pe ariko byubaheme imana kuko imana ako nakantu ko kukurwaza ariko kurundi ruhande irakurwashe irakugwaye ntabwo imana yigize kwa amafaranga kugira ngo uzakande abepfo nepfiri yareka reka niyigize kubwira ngo muhaye umugisha kugira ngo ukunde ujye ubona ukurongora abo mu majyepfo n'abo mu majyaruguru n'abo mu burasirazuba n'imurengerazuba iguhaye umugisha kugira ngo impfubyi ziruhuke abapfakazi bagubwe neza ntabwo imana ibahaye autorite n'ububasha n'uburyo bwo kugira ngo mutunge insengero ntabwo arindiriza amabandi n'abasambanyi n'abajura ntabwo izo nsengero ararindiriza ibarwaje ibarwaye yesu we ibarwaje ibarwaje ndababwiza ukuri mwandeba mukanze ka nkuko n'uwo bamusetse ariko abamusetse ntibatinye kubona ntibanatinze kubona bibasohoye maso kandi batarabyumvaga Imana ibarwaje ibarwaje Mwami Yesu abandi barahimba proje zitabaho ngo kugira ngo biyubake genda ubazene bukadinezari yigize yikomanga mu gatuza bwati Babuloni yanjye sha Imana iramwangaza imujyana mu ishyamba arisha y'imyaka irindwi arabanza arahurungura nzaza mbibabwire Imana ibarwaje ibarwaje mwafashwe ryari kuva ryari umushumba we nagutereta akakurongora uzihana kurindi mwafashwe ryari Sheti kutaya zinimando de ta mwafashwe ryari ubundi kera ko twagendaga tubirukankira tubasanga tubabwira tuti turapfuye mu dusengere none nabo ko bijanditse mu biraza kuza kugenda gute ese umuhanuzi nagusambanya uzihana kurindi henestance murinde muririmbana ni muryamana uzihana kurinde ni gute bireva ngo mwaturane ibyaha uzamwatudore mwamwihashije amahoro naratangaye true story ugana wa umwana wa ngo true story abantu barasambanye babaza gusambana tireka twihane ntashatu mpaye nta kintu cyawe mboye ariko ibituti mwafashwe ryari Imana ibahe umugisha ariko nakifuje ko buri muntu wese yisuzuma akareba ureba indwara ufite wibaze ngo nafashwe ryari uzi ko nzagaruka muri round 2 muri episode ya kabiri kubaza abantu ngo bafashwe ryari ubundi kujya gukira indwara arayirata banza wisuzuma umuntu arabanza kumva ko arwaye umutwe yamara kumva nyine umutwe uri kumurya ugahita amenya ngo umfashe nimugoroba cyangwa se ati na muganga arakubaza ati wafashwe ryari uti mu ndahandiye nimugoroba ariko numva byakomeye isuzume wafashwe ryari zina rya Yesu mwafashwe ryari ariko Yesu we bana we pitu ibintu byinshi mana nyagasani we uzi ko hari amakora atatagiterwa merutse kubaza abantu ni nimumbwira itorero uherutse kujyamo bakabwiriza kuri yona nimubwire itorero uherutse kujyamo ukumva baravuga ngo reka dusome muri mika bose ni muri Imana izabatabara receive the anointing receive the power receive okay ni receive
ibarwaje ibarwaye sikumoja muta hadata iba receive hakira umuntu wabanje gukaraba ibiganza muri mwafashwe ryari ubutinganyi buraninda urabizi neza kudashyitse ariko wakicara ngo receive receive what are you receiving for real mwafashwe ryari ariko haracyari humure ndafashijwe haracyari nziringiro nuko bimeze bityo wowe urasabwa kimwe wafashwe ryari numara kubona igihe wafatiwe uhite wumva ikintu bita iki nuko narinje kubaza ngo wafashwe ryari ni ukumwuka yaramaye uraririmba wafashwe ryari uri umushumba mwatagije iby'umwuka nicyo kintu kibabaje imana mana mwakiraga bose mutaro bantu ariko abaparitse nibo mubanza abanyadutaro n'abaninzengere n'aba nyamara Yesu yaziye bose ma Yesu yaziye bose kandi abangaba musuzugura ni nejo nejo bundi basavamo abantu bakomeye nanjye wasuzugwe mu minsi yashize hari igihe duhura gacurika amaso kandi ntago Yesu arakora neza uhari munacyari muri process Mani giye gukora ibirenze kuko yaravuze kundi mani Lord, Lord. Amen rero aba mucamazi n'ibimana ihagaciro ahubwo aba mutindikiye bameze nk'amabandi cyakoza nindiri mwarakoze mwiyubakiye indiri mwarakoze rwose mwarakoze mwiyubakiye indiri ese mwafashwe rya rubundi mwakire bose kuko natwe Yesu yatwakiye twese mana nguje ibaho umugisha amen mana ibaho umugisha imana ibagire neza nokubazwa ngo ese wafashwe rya Ubundi mwafashwe ku izina rya Yesu. Wabaye iki? Mu cyumba cy'amasengesho se ndimo rirogi mwafashwe ryari? Imana ibahe umugisha, Imana ibagire neza, mwebwe mwese mwamudukurikiye, kandi Imana ibahe gukomeza kuba uko mwahamagaye gusubira ku rufatiro. Sandrine wasoza udusengera Imana, Imana ikuhe umugisha. Uri Imana yacu bwite. Amina. Uhimbazwe kuri Imana ivuga n'ubuvuganye nanjye. Turagushimiye kuko abanye natwe ntabwo biba byoroshye ariko uratubashisha ubashisha n'umuntu wari udukurikiye kumenya igihe yafatiwe ariko kandi mu gihe akeneye gukira umukize kuko uri umukiza urengere buri muntu wese n'umutwaro afite kandi niko bimeze nabyo bikore urakoze ni mu izina rya Yesu amen.